murakaza neza ku Isumo TV, aho abashaka gutera imbere mu bumenyi bahurira. Niba utarakora subscribe urimo gucikwa. Ni gute wakizihiza umunsi mukuru w'abakundanye ariwo Saint Valentin muri lockdown? Nari nibagiwe. Si lockdown ahubwo guteranira ahantu hamwe mutabana ntabwo byemewe mu rwego rwo gukumira kwanduzanya coronavirus. None se coronavirus irakoraho n'urukundo? Ndabiza benshi muri gupanga kwiba kugira ngo muzarebe ukuntu muhura kandi bitemewe. Ese muhuye ukamwanduza cyangwa akakwanduza COVID-19 byaba ari byiza? Oya. Abafite impungenge z'ukuntu bazizihiza Saint Valentin mu bihe nk'ibi ngibi mukaba mutabana cyangwa se mutarashakana, muhumure kuko ngiye kubabwira uburyo muzayizihiza mudahuye kandi ikagenda neza cyane. Ku babana ndavuga bashakanye bo ndumva nta kibazo kuko akenshi baba bari kumwe. Ibintu 10 by'ingenzi byagufasha kwizihiza umunsi mukuru w'abakundanye Saint Valentin udahuye n'umukunzi wawe mbona nkubone. Icya mbere, dressing code. Gerageza ugure imyambaro ijyanye n'uwo munsi. Akenshi hakunze gukoreshwa ibara ry'umukara n'iry'umutuku. Hari n'abavanga andi mabara ariko ugasanga umukara n'umutuku bifite ubwiganze. Mushobora kubyumvikanaho bitewe na design mwifuza. Hari ushobora guhita yibaza atese ko nzaba ndi ukwanjye nawe ari ukwe, tuzabihuza gute? Humura, ikoranabuhanga ryaba rimaze iki. Mushobora gukoresha internet muhitamo dressing code, mugasharingana amafoto online, mugahitamo imyambarire yaba myiza munari kumwe, ndavuga mwirefeye ku ifoto runaka yabanogeye, mwarangiza ukagura iyo myambaro mugendeye ku byo mwahisemo. Buri umwe ahari akambara ya myambaro, akifotora ifoto nziza yambaye imyambaro ye, mwarangiza mukohererezanya y'amafoto. Ibyo birahagije se? Oya. Mushobora guhitamo ameza muri yo, mwarangiza mukayahuza mukoresheje ikoranabuhanga, nayo mukayohererezanya. Ibi bintu si byiza se? Ni byiza cyane kuko bizatuma mwiyumva nkaho muri kumwe. Icya kabiri, gerageza utegura environment y'ahantu izagushyira muri mood ya Saint Valentin. Ushobora kureba icyumba kikunogeye ukagitaka mu buryo wifuza bitewe n'ubushobozi ufite. Ushobora kugura indabo z'iroze n'ibipurizo warangiza ukabikoresha utaka icyo cyumba. Niba uzi gusasa neza, gerageza n'icyumba uryamamo ugisasa ukoresheje design y'amashuka y'iroze. Si ngombwa ko biguhenda, kora ibintu bijyanye n'ubushobozi bwawe. Gerageza ufotora ahantu hadizayininze maze woherereza umukunzi wawe iyo foto, ndabizi neza akazishima. Icya gatatu, gerageza umutegurire kado nziza ugendeye ku byo akunda maze uyimwoherereze, nabyo bizamushimisha. Ukumutegurira kado si ngombwa ko wigora ngo ukoreshe ibintu bihenze, ahubwo agendera ku bushobozi ufite. Nubwo wamuteguriye ikarita yanditseho amagambo meza, ukagura na buke nziza y'indabo, ukabipakinga muri envelope nziza, noneho ukabimwoherereza, nabyo bizamushimisha, bizatuma kwiyumvamo cyane nkaho muri kumwe. Icya kane, tegura igihe cyiza cyo kuganira n'umukunzi wawe. Ikoranabuhanga ryarabyoroheje, ushobora gukoresha application ya Zoom cyangwa se ubundi buryo bwa video call, noneho mukaganira mukishima nkaho muri kumwe. Ndabizi neza ko nta n'umwe uzagira irungu kandi ibintu bizaba byiza cyane, murushaho no kwiyumvanamo. Niba mufite n'izindi nshuti, ushobora guhurira kuri application ya Zoom, noneho mukaganira by video call, mwaba mufite n'icyo kunywa mukinjoyinga nkaho muri kumwe. Niba telefone mufite zitabemerera iryo koranabuhanga, mwahamagarana bisanzwe, nabyo nta kibazo. Icya gatanu, ita ku isuku yawe. Burya umukunzi wawe nubwo mwamutari buhure, ni byiza cyane ko wita ku isuku yawe bwite kuko bituma nawe mubana babona ko wahaye agaciro umunsi w'abakundanye cyangwa se wa Saint Valentin. Abo mubana kumenya ko ufite umukunzi hari icyo bitwaye se? Ntacyo rwose. Ibuka ko kwiyitaho hari ikintu kinini bizongera ku bwiza bw'amafoto y'uwo munsi. Icya gatandatu, gerageza wikuremo stress. Ibuka ko uyu munsi ari umunsi udasanzwe, inshuti yawe iba igomba kubonaho ko ari wowe inshuti ye y'ukuri. Niba ufite n'akazi kenshi, gerageza ushaka umwanya uri buze guharira umukunzi wawe. Kandi nubwo muri buganire mutari kumwe, ugerageze wirekure kuko bizatuma arushaho kukwibonamo. Icya karindwi, gerageza wirinde ibyasenya urukundo rwanyu ku munsi w'abakundanye cyangwa se wa Saint Valentin. Ibisenya urukundo ni byinshi, birimo gucana inyuma, kudaha agaciro umukunzi wawe n'ibindi. Ibyo byose bishobora gusenya urukundo rwanyu, rero byirinde. Icya munane, irinde kunywa inzoga nyinshi. Umunsi w'ibyishimo ntabwo usobanura kunywa ibisindisha byinshi cyangwa se kunywa ibiyobyabwenge kuko bishobora kukugiraho ingaruka nyinshi zirimo no gutandukana n'umukunzi wawe. Gerageza hato bitazaba nk'aya ndirimbo ngo nagacupa burya kankoreshaga. Icya cyenda, niba ufite umukunzi kandi ukaba ubona urukundo rwanyu rufite intego, byishimire wigurira akantu kandi usangire na bagenzi bawe mubana.
Icya 10, nk'uko Saint Valentin babisobanura, gerageza ufate umwanya usenge, ushimira Imana ko yaguhaye umukunzi kandi uyisabe no gukomeza urukundo rwanyu. Urukundo rufite intego kandi ruzaramba, burya rutangwa n'Imana. Abakatolike bo uyu munsi bawufata nk'umunsi udasanzwe, bakaniragiza Saint Valentin nk'umuntu wasezeranyaga abantu mu gihe umwami Claude yari yarabiciye, yarabujije urubyiruko gushinga ingo, ahubwo ko bagomba kwitabira urugamba. Padiri Valentin we rero akabasezeranya rwihishwa. Umwami Claudius wa kabiri abimenye, amukatira urwo gupfa ubwo yanyanzwe ku itariki 14 z'ukwezi kwa kabiri mu mwaka wa 270 nyuma y'ivuka rya Yezu. Uyu mupadiri Valentin rero ababaye mutagatifu atyo. Itariki 14 z'ukwezi kwa kabiri ibigizwe umunsi wa Saint Valentin kugira ngo abakundanye cyangwa se abakundana bajye bamwiyambaza ngo abasabire. Murumva rero ko akabaye umunsi wo kwiragiza Imana ngo ikomeze urukundo rwacu kurusha ibindi dutekereza. Dusoje tubifuriza umunsi wa Saint Valentin mwiza kuri mwese. Bakunzi bacu, ibi byari ibintu 10 by'ingenzi byagufasha kwizihiza umunsi wa Saint Valentin nubwo waba utari kumwe n'umukunzi wawe. Niba hari ibindi twibagiwe mwabishyira hasi muri comment, nabyo tukazabikorera icyegeranyo. Iki kiganiro niba cyagufashije kandi ukabona hari bagenzi bawe cyafasha, kora like kandi ukibasangiza ukora share. Tukaba dukomeje dushimira cyane abakoze subscribe kandi n'abatarayikora ni karibu, mureba hasi ku ibara ry'umutuku handitse subscribe, mukandaho mukanda no kukazogera kugira ngo ibiganiro byacu bijye bibageraho mu ba mbere. Natwe dukomeje kubategurira ibyegeranyo byabafasha mu buzima. Murakoze cyane naho utaha, Imana ibarinde.